Ni mu masaha mu gitondo ubwo abantu babanyeganwa bajya mu mirimo yabo ya buri munsi. Turi ku muhima ahazwi nko kwa Verma. Muri kano kanya habereye impanuka y'umusore aho imodoka igonze umusore kandi ikamugongera muri zebra crossing. Yewe n'umushoferi ntabashe kumenya ko yamugonze akamutwara ikamujugunya ku ruhande bitewe n'uko imodoka igonze ku ruhande. Uyu musore yamaze umwanya munini atarabasha kuba imbangukira gutabara yamutwara kwa muganga. Ariko kuri ubu ngubu nk'uko mubibona amaze kubona imbangukira gutabara ije kuba yamuha ubutabazi bw'ibanze. Gorerekaje aje yihuta ari kuri telefone ngezemo hari mu murongo hariya akwitanamo n'uyu muhungu ari kwambuka. Yamukubita impuzano hejuru ya kapo muzamuramo hejuru rajije yamutupa ngo hari hasi. Mwabonye se byatewe n'iki muri rusange? Yarangariye kuri telefone. Umusore cyangwa wari utwaye imodoka? Ni umugore. Wari utwaye? Urabona nyine abenshi babiterwa n'uburangare bw'amatelefone. Ntabwo yakica umuntu yabishakaga. Ariko n'uburangare bw'amatelefone baba barimo. Akaba atwaye yirukanka ari no kuri telefone. Yagera hari buhagarara agasanga yabirangije atakibasha guhagarara. Ipine imwikozemo ikubisemo hano. Iyo hari itimure kure mujugunyara hejuru. Yadakubitamo hano yarakomeza akamujyanaho. Ukuntu byagenze umusore yambukaga hano muri zebra crossing. Umumama utwaye imodoka yihuta cyane. Cyane kandi wongereho cyane. Amwambukanaho he. Nkaho yakamujugunye. Hano ipine ikoze hano ku iburudiri hano gutya. Muri kwa gukora ujye kureba ni imodoka ukuntu yabaye. Imujugunya hano nta muntu wahamusize. Ni imodoka yahamukubise. Murebe dore nk'ukuntu yabaye. Kandi reba n'iminota imaze kandi irangije iminota myinshi. Bamugonze hafi na 44. N'iminota 44. Ndore none ibaye na 55. Nge nari nko yakarakagare nari mbarinyo. Reje zati bana zihamagaye pe. Kandi yamuhote. Abatwara ibinyabiziga nabo bahamya ko hari impanuka ziba zitewe n'uburangare kuko nta n'umwe utwara ikinyabiziga atazi amategeko y'umuhanda nk'uko bihamywa n'aba babonye iyi mpanuka ibo. Uyu ni umumotari Rutaganira, dore ko hanini abamotari bakunda gushyirwa mu majwi kutubahiriza amategeko y'umuhanda. Crossing ni ahantu abanyamaguru bambukira, hanyuma hakaba ahantu abashoferi bagera bakitonda. Ntago ari uguhagara, ni ukwitonda kugira ngo ubanze urebe ko niba ba banyamaguru bateganyijwe kwambukira hahandi batahari. Mbo umushoferi rero ikintu agomba kumenya mbere na mbere ni ukutarangara aho ugeze. Niba ugeze ukirinda telefone, ukirinda ibintu bikurangaza, wagera kuri zebra crossing ukareba niba nta mbogamizi ihari, hanyuma ukabona gukomeza. Wabona hari umunyamaguru ukabona gukomeza. Mu by'ukuri uyu musore ararenganye. Iyi mpanuka ntabwo yari ikwiye. Hari amakosa ajya akorwa n'abakoze impanuka, yewe ukabona ko harimo kuzimiza amakuru cyangwa se kuyobya uburari. Uyu mugore wagonze uyu musore yafashe imodoka ayiparika ku ruhande, ntiyaribangamiza azamukaga ayivana aho yari iri nta gupima, yewe nta no gushushanya aho byabereye. Nk'uko mumubona nyuma yo guparika yuriye moto nguko arimo kuzamuka, aho umumotari amurenganye ku muhanda wo munsi ya etaje kuri Fantastic. Byaje kugaragara ko uyu mugore ugiye nyuma umugabo ari uje gukurikirana iki kibazo. Umuntu akibaza niba ari uri butange amakuru y'impamo kuri polisi kuruta uwaba yakoze impanuka. Ku murongo wa telefone twahamagaye umuvugizi wa polisi ishami ryo mu muhanda, aho yavuze ko umunyamaguru urimo kwambuka muri zebra crossing ari uba ufite uburenganzira bwo kwambuka, izindi zikagabanya umuvuduko cyangwa zigahagarara. Anavuga ko iyo agonzwe hakavamo urupfu, umushoferi mu bihano ahabwa harimo n'igifungo. Kuye mu muhanda barenze bakora investigation, dufite team nako director team investigation ikareba ukuntu byagenze byose, itatwara agapande kamwe ikareba ibintu bitandukanye, ikareba location, ikareba impact, ikareba ibintu bitandukanye, rero ntigatanga umwanzuro, ikerekana n'ikosa n'itegeko ryabaye violated. Ariko most of the time umuntu uri zebra crossing aba ari we ufite priority muri rusange. Buriya no kuvuga ngo uriya yavaroreti inzira right of way y'umuntu wari muri zebra crossing. Ariko buriya aramutse apfuye ibihano biba heavy kuko arafungwa icyo gihe. Yego. Naho iyo adapfuye akaba ingagi iyo materiyeli cyangwa se ziri
Ni amakosa akomeye kuba umushoferi yagonga umuntu ntabashe kuba yamenya ko yagonze, ahubwo akabibwirwa nuko abantu barimo gusakuza yewe anataye umuhanda kubera uburangare bwo kuri telefone. BTN TV mu karere ka Nyarugenge ku Muhima, Ndimana Irangunda Jean Paul. Umukorere kashe aje yihutara kuri telefone ageze mu hari muri hari mu murongo hariya ntamu ni umuntu ari kwandika arimo kubicuruza na ibyo afatwa ntamutangura mu bitwa. Kuko ari dusanga kuri ubu ngubu hari giye cyageze ugasanga zebra crossing abashoferi barayubahiriza, ariko kuri ubu abashoferi ntago bagiye agaciro zebra crossing. Mwebwe iki kintu umuntu acyake mukagutse urabona nyine abenshi babiterwa n'uburangare bw'amatelefoni, ntago yafite umuntu yabishaka ariko n'uburangare bw'amatelefoni wabo bari akaba atwaye yirukanka ari no kuri telefone yagera hari guhagarara agasanga yabirangije atakibasha guhagarara Yamuriye yamwambukanye kuri kapa iraza umujugunya hangara. Yamuriye anyara ku cyapa hari iramuzamukana iramusa n'imukisha mu ngeza hangara. Ipe nimwe ikozemo ikubisamo hano. Ya hari ya umuntu gada kuhita mu hano ikomeza kumujyana. Bivuze ngo yamugonze ntiyanabimenya. Kubera kwiba. Ntabwo yarabizi ko amufite. Nawe yanambutse mu yafashe umuhanda atakafite mu musa. Ubu byagenze umusore yambukagana muri zebra crossing, umumama utwaye imodoka yihuta cyane cyane kandi wongeraho cyane amwambuka nawe nkaba yakamujugunye hano ipine ikoze hano ku ivuzi uri kwa gukora ujye kureba n'imodoka ukuntu yabaye umujugunye hano hano nta muntu wahamusize iyi modoka yamukuntu yabaye kandi ureba n'iminota imaze kandi irangije iminota myinshi umugonzi hafi na 44 none amaze iminota ingahe none ibaye na 55 ibintu bya bisubirwa nk'izi mbangukiragutabara ziratinda cyane ebye zatugana ziyamagaye pe kano ese kuba noneho kuri ubu ngubu ubona nta muntu ucyemerewe gutwara umuntu agonze uwo mwanya mubona kandi n'imbangukiragutabara zikaba zitinda kuva mubona iki kintu cyacyo mu rwego we yagerageje kuba yashaka kumi yamujyana agurubarebye cyane bajya bamutwaraumurarebye cyane ngo babinduka umumotari ari umutwe n'uwera bose mwatangira mutwibwira Rutaganira Alphonse by'umwihariko waba wabonye ko ino mpanuka yagenze ntabwo nyibonye naje nyisanga bibaye kuri cyane rizanye umugenzi ariko ndabona atari ibintu byiza cyane reka tugaruke ku kintu cya zebra crossing abamotari abashoferi muri rusange batubahiriza ikintu cya zebra crossing umunyamaguru kugongerwa muri zebra crossing namwe mwize amategeko y'umuhanda ubundi zebra crossing bisobanuye iki tugize amajwi n'umushoferi zebra crossing ni ahantu abanyamaguru bambukira hanyuma hakaba ahantu abashoferi bagera bagahagarara bakitonda ntabwo ari uguhagarara ni ukwitonda kugira ngo ubanze urebe ko niba ba banyamaguru bateganyijwe kwambukira hahandi batahari umushoferi rero ikintu agomba kumenya mbere na mbere ni ukutarangara aho ugeze niba ugeze ukirinda telefone ukirinda ibintu bikurangaza wagera kuri zebra crossing ukareba niba nta mbogamizi ihari hanyuma ukabona gukomeza wabona hari umunyamaguru ukabona gukomeza mu by'ukuri uyu musore ararenganye nta iyi mpanuka ntabwo yari ikwiye kuba noneho imodoka imukubise ikamutwara kuri kapo n'umushoferi atarabimenya ko yagonze umuntu iki mukibona gute nk'uburangare buriya ni uburangare bw'umushoferi ikintu cya mbere na mbere ntabwo ugomba kujya kuri telefone utwaye imodoka cyo ni icya mbere icya kabiri ugomba gutwara uri muri munsi yo gutwara ntabwo ugomba byonyine kwigira ahantu ngo ugonge ntumenye ko wanagonze akenshi abenshi bagonga biba bibatunga ahubwo agonga afata feri kugira ngo arebe ko atagonga noneho yagonzana anakomeza bivuga ngo
bwari uburangare bukabije niyo mpamvu rero nifuza ko abashoferi bagenzi banjye cyangwa abamotari bakwiye kwitonda nicyo cya mbere na mbere kizima cy'ingenzi murakoze cyane reka tugushime Look at this.